Kuko ubuyobozi nibwo buturebera byose. Twabyakiriye gutyo kuko ntibajya nabo gutuma baza kutwanduza kandi bumva indwara yahabonetse nabo, niyo mpamvu babidufashijemo gutyo. Hanyuma se nta mpungenge z'abashobora guca mu nzira zitemewe mufite? Impungenge zo turumva ntaze kuko ubuyobozi butureberera burahari. Mwebwe se uruhare rwanyu ni uruhe? Uruhare rwacu natwe ni uko gufatanya n'ubuyobozi nyine mu ngamba mu byemezo badufashe nyine, natwe tukabigenderamo nyine twifashishije natwe kutubahuka amategeko batugira nyine. Nk'abanyonzi mwakiriye mute kuba mutemewe ariko mu batwara abantu? Abanyonzi twabyakiriye gutyo nyine kuko itegeko ni itegeko nyine, ntiwasumbe hejuru y'itegeko ntiwarigera. Ko mwazindukiye ku muhanda? Twazindukira tuba twaje hano tugategereza niba hari umuntu uje guhaha udusaka akatubwira ati muwaze nyine, icyo kintu kituzindura twebwe. Murakoze. Tubwire. Agapfukamunwa ariko nta mpungenge ntaso. Abantu se basanzwe bazana ibintu hano ni nk'ibi bava Rusizi, abaza guhahira hano ntabwo bazana, abaza guhaha nyine babajyana ibyo bahashye. Mwebwe se mwumvise ko Rusizi bashyize mu kato, ni izihe ngamba mwafashe? Ni ukwirinda Covid nyine, twambara agapfukamunwa, dukaraba amazi meza nyine, utakambaye tukavuga ati mbara agapfukamunwa. Hanyuma se umuntu waca mu nzira zitemewe mu mugenzura mute? Mugenzura mute nk'abantu baturiye Rusizi? Turamutanga nyine tukamugira. Arutubwiye ko wumvise ko bakomoreye, wowe wabyakiriye? Numvise ko bakomoreye moto, nari nzi yuko ubu natwe badukomoreye, ariko nyine twe turaguma twitwarira imizigo nk'uko bisanzwe nyine. Gusa ntawemerewe gushyiraho umusego nk'uko ubivuze, nta musego. Abantu bose murabatwara? Oya, ntabwo turi gutwara abantu, ni ugutegereza nk'akazigo umuntu akaba ariko atwara gusa, nta bagenzi turi gutwara. Bamwebwe mutari mu bakomoreye se mwabyakiriye mute? Nta kundi twabyakira nyine, ni ugutegereza bakazadukomorera, hari ukundi twabigenza se? Ntacyo twari. Muri mu karere gaturanye na Rusizi kandi Rusizi bashyize mu kato, mwabyakiriye mute? Buriya ni ibikwiye, buriya baba babyizeho neza. Buriya nta kundi. Oya, ndavuga nk'abantu mwari musanzwe mugiranira imigendanire, ntacyo byabahombeje? Igihombo ntago cyabura nyine, ariko nyine kubera ari ukwirinda corona virus nta kundi twabyakira. Nta mpungenge z'uko hari abantu baca mu nzira za panya se bakabanduza? Eka nta mpungenge ntazi. Ubu ntabagera aha ngaha. Nawe ni kubyumva ra? Tubwire bigenda bite iyo mutanze amakuru, muba mufite umutekano wo kuyatanga? Hano nta mutekano tuba dufite usanzwe. Mbese ko banga ko dutanga amakuru bisanzwe, bakanga babyangira iki? Bagiye baduha umutekano natwe tugatanga amakuru. Kuko gutanga amakuru ni uburenganzira bwanyu. Ibyo ni uburenganzira bw'umuntu. Ariko bo bakabyanga, babyangira iki? Ni ubwa mbere, noneho ntabwo ari ubwa rimwe bibayeho. Ntabwo ari ubwa rimwe. Ubushize byagenze bite wenda niba ubyibuka? Ntabwo ndi kubyibuka neza. Ariko ntabwo babaha kwisanzura ngo mutange amakuru. Wapi, none se ubu ntabwo byiboneye ahubwo? Ntabwo byiboneye aka kanya. Murakoze. Byutse tuzi ko natwe tuje mu kazi, kuko tuzi ko umumotari n'umunyonzi ari kimwe mu gupakira umugenzi. Ubwo rero twageze aha ngaha dusanga abamotari bari gukora bonyine, byatubangamiye. Ni kutuvuganira rwose. Nta n'ikintu wigeze bavuga. Ibyo kuduhamya ntacyo, ibyo ngibyo ni ukudufasha nk'uko abandi babafashe, kuko turakomerewe cyane. Mwebwe se hari icyo mwashingira muvuga ko namwe mukwiye gukomorerwa? Bagishingira neza abamotari n'abanyonzi, ubundi si umugenzi umwe bashyiraho bose si kimwe. Kandi twebwe habamo n'intera aho urumva ko twe harimo n'intera, ariko urumva ko baba bakomora abamotari natwe bari kudukomora. Nicyo twifuza. Nicyo mwifuza. Hanyuma ku bijyanye n'agapfukamunwa, wakwirirwa wambaye agapfukamunwa unanyonga ukabishobora? Birashoboka mu kwirinda kugira ngo tutanduzanya, birashoboka. Kandi n'ubu wagakuyemo utari kunyonga. Ntabwo uragira ngo mvuge ijwi uryumve nyine. Bari kuvuga ngo harimo n'intera, ngo bimeze bite? Ni iki mwashingira muvuga ko mwebwe babakomorera? Urabona twebwe intebe tuba twicayeho nta bihurira n'umugenzi aba atwitaruye, kandi abandi bo baba banegeranye. Noneho murabona ko babahohoteye. Baduhohoteye na buhoro se. Baduhohoteye cyane. Bakabaye bubareka namwe mugakora. Murasaba iki rero? Uko natwe batureka tukajya tubona umushongo w'abana. Harakoze. Wowe wanze kumvugisha none uje kumva ko abandi.